Nongeye kubasuhuza abakunzi b'amasomo y'Igiswahili. Uyu munsi turakomeje n'isomo rishya. Isomo rya none rigiye kubigisha uko watondagura inshinga mu Giswahili, hanyuma ukayitondagura kandi mu gihe turimo ubu ngubu. Ni ukuvuga igikorwa ukaba uri kugikora ukakivuga muri iki gihe turimo. Hanyuma mu gusoza turabaha urutonde rw'inshinga zigera mu 100 ushobora kuba wakwifashisha cyangwa se nawe ushobora kuba wakoresha ugakora interuro. Urumva ko nurangiza isomo waryize neza, warikurikiye utarangaye, urarangiza iri somo uzi gukora interuro kubera ko hari ibintu byinshi twagiye tubaha. Umwarimu nk'ibisanzwe ni Emmanuel Uwiringiyimana. Niba ukugeza bwa mbere ntugende udakoze subscribe. Nukunda isomo nabwo ntugende udakoze like. Gukora share nabyo ni inkunga ikomeye. Mu gutangira rero tugiye gutangira ntidutinda, ariko iri somo ryacu turarigenza neza ku buryo nta guhubuka, uraryiga akarirangiza neza. Hari aba yamaze kumenya uko yatondagura mu gihe turimo, aribyo twita présent. Ubusanzwe kugira ngo tumenye gutondagura tubanza guhera ku cyo twita ngenga. Ngenga rero mu rurimi urwo ari rwo rwose tugira ngenga eshatu, ariyo ngenga ya mbere y'ubumwe, ngenga ya kabiri y'ubumwe na ngenga ya gatatu y'ubumwe. Ngenga ya mbere y'ubumwe mu Kiswahili ni mimi, ariyo ivuga njyewe. Mimi njyewe, wewe wowe ni iya kabiri iyo ngiyo, yeye we. Ubwo izi turazifashisha turi kugaragaza icyiciro cy'uri kuvuga cyangwa cy'uri gukora igikorwa. Ngenga ya mbere y'ubwinshi ni sisi ivuga twebwe, nyinyi ivuga mwebwe, wao ivuga bo. Aha rero tugiye gutangira noneho tujye mu gikorwa nyamukuru cy'uyu munsi. Ubundi wakati tuliopo nk'uko mubibona aha ngaha kuri screen igaragazwa n'indangagihe na. Indangagihe akaba ari ijambo rigaragaza igihe runaka, kuko buri gihe kigira ijambo ryacyo rikigaragaza. Tugiye rero kwifashisha inshinga kupika. Kupika bisobanura guteka. Iyo turimo gutondagura iriya ku ibanza tuyikuraho tugasigarana ijambo rikurikiyeho. Ni ukuvuga iryo jambo rikurikiyeho niryo twifashisha kubera ko riba ari ijambo, riba ari igicumbi. Turyita igicumbi, igicumbi kikaba ari igice kidahinduka. Aha rero ninjya gutondagura nzakoresha pika iriya kunyikureho, bivuze ngo no mu zindi nshinga ndi buze kubaha muri buze kuvanamo ku, mujye musigarana iyi gice gisigaye aricyo mwifashisha mutondagura. Ahantu nizere ko byumvikanye neza. Noneho rero tugiye gutangira dutondagure inshinga kupika. Nzavuga mimi ninapika, noneho njyewe ndatetse, ninapika. Iriya ni igaragaza njye, ijye kuri mimi. Wewe unapika, wowe uratetse. Aha muri kubona ko twashyizeho mimi ninapika mihogo, njye ntetse imyumbati. Mihogo ni imyumbati. Wewe unapika mihogo, wowe utetse imyumbati. Yeye anapika mihogo, we atetse imyumbati. Sisi tunapika mihogo, twe dutetse imyumbati cyangwa se twebwe dutetse imyumbati. Nyinyi munapika mihogo, mwebwe mutetse imyumbati. Wao wanapika mihogo, bo batetse imyumbati. Ni ukuvuga iyo turimo gutondagura mimi igendana na ni, mimi ni, wewe u kuri iyi kabiri, yeye a, hanyuma sisi tu, nyinyi mu, wao wa. Hanyuma iriya na ikaba yandangagihe yacu twarebye twaberetse hejuru. Ni ukuvuga ngo hariya hari na hashobora kujyamo n'irindi jambo rigaragaza igihe. Nk'urugero nko mu gihe kizaza twashyiramo ta, igihe cyashize tuzashyiramo ri. Bivuze ngo hariya hari na, aha hari na twashyize mu rindi bara, biragaragara yuko ari indangagihe iri ihagarariye igikorwa kiri kuba aka kanya. Ubwo niba ari igikorwa kizaba mu kindi gihe nabwo bizajyaho irindi jambo. Hanyuma pika yo murabona yuko ari cya gice twabonye cyavuye kuri ku. Cya gice kidahinduka aricyo twita igicumbi. Ni ukuvuga ko ni nitujya guhakana izahinduka, u yo kuri wewe izahinduka nayo, a yo kuri yeye nayo izahinduka, tu yo kuri sisi iyi ngiyi ibanza izahinduka, m yo kuri nyinyi izahinduka, na wa izahinduka. Noneho ndizera ko mumaze kubona urugero rwa mbere. Aha nagerageje no kubaha urugero rundi rwa kabiri. Urugero rundi rwa kabiri nawe urafata inshinga imwe mu zo ndi bubahe uritondagure. Aha nagize nti mimi ninapenda. Inshinga ni kupenda, nahise mvanaho ku hasigara penda. Hanyuma iriya ni u, a, tu, m, wa ikurikira ziriya nafsi nabigishije, nafsi arizo ngenga, zo ziguma arizo mu gihe turimo, ziguma ziriho ntabwo zihinduka. Ni ukuvuga ngo nanditse mimi ninapenda, njye nkunda. Ubwo uwo nkunda ashobora kumushyiraho cyangwa ikintu nkunda nkagishyiraho. Aha nanditse ni mimi ninapenda soda, njye nkunda soda. Wewe unapenda, wowe ukunda. Unapenda Kalisa, wowe ukunda Kalisa. Yeye anapenda John, we akunda John. Sisi tunapenda chakula, twe dukunda ibiryo. Chakula ni ibiryo. Nyinyi munapenda pombe, mwe mukunda inzoga. Pombe ni inzoga. Wao wanapenda pombe, wao wanapenda nyama, bo bakunda inyama. Hanyuma rero si tumaze kubona uburyo bwemeza, ubwo ni uburyo bwemeza tumaze kubona. Noneho iyo dushaka guhakana igikorwa, kubera ko inshinga ni igikorwa, tugiye kurebera hamwe ko ahantu inshinga yacu iri guherwa na a. Urugero niba ari inshinga kupenda, aha hari nda a ihera, ihinduka a, ihinduka i. Hanyuma ikindi iriya ni twabonye yo kuri mimi ihinduka si, iriya u yo kuri we iri na wewe ihinduka hu, iriya a iri kuri yeye ihinduka ha, iriya tu yo kuri sisi muri ngengambere ubwinshi ihinduka hatu, tu ihinduka hatu. Iriya nyinyi yo kuri nako iriya m yo kuri nyinyi ihinduka hamu, iriya wa yo kuri wawo ihinduka hawa. Hanyuma tukabona ko nk'inshinga zidaherwa na a, zo iyo turimo kuzakana ahari a, ahari nka u cyangwa i cyangwa e, haguma n'ubundi ari e. Reka rero nizere ko mubyumvise. Reka turebe nk'inshinga imwe tuyihakane iherwa na a. Noneho turebe n'inshinga idaherwa na a nayo tuyihakane. Urugero rwa mbere aha ngaha twafashe ni kitenzi kupenda. Aha nanditse nti mimi sipendi. Si hahandi harari ni ninapenda habaye si, hanyuma penda ijyaho ariko iriya a ihera ihinduka i. Nizere ko byumvikanye kuko nabibabwiye ko a ihinduka i, ariko haba inshinga yabe isanzwe muri kamere yayo iherwa na i ikaguma nta kibazo gihinduka, yaba iherwa na u ikaguma ari u nta kibazo, yaba iherwa na e nabwo ikaguma ari e nta kibazo. Ubwo wewe hupendi, ahari u hahindutse hu, yeye hapendi, we ntakunda. Mimi sipendi, nge sinkunda. Wenda ni urugero niba ari imihogo ukaba ari imyumbati n'ubundi wavuga, sibyo? Hanyuma noneho wewe hupendi, wowe ntukunda, niba ari imihogo imyumbati nyine ukaba ari imyumbati udakunda, sinkunda imyumbati, ntukunda imyumbati. Yeye hapendi imihogo, we ntakunda imyumbati. Gusa ushobora no gushyiraho n'izina ry'ikintu runaka kindi. Sisi hatupendi ni urugero wenda pombe sidukunda inzoga, ntidukunda inzoga. Nyinyi hamupendi pombe, wawo hawapendi pombe, bo ntibakunda inzoga. Aha rero ni ku nshinga iherwa na a iba yahindutse i. Reka dufate urugero rw'inshinga iherwa na i muri kamere yayo, ubwo n'izindi ziherwa n'izindi nyuguti zitari i nazo muraza kuzibona, ndaza kubaha urutonde rwazo murebe uko tuzihakana. Iyo mvuze ngo mimi, mvuga ni mimi si, ya si n'ubundi ikoreshwa kuri mimi iyo turi guhakana. Mimi si furahi, urabona ko kitenzi ni kufurahi cyangwa se inshinga ni kufurahi, noneho nta kigeze gihinduka. Kufurahi ntabwo yigeze, ni kufurahi navanyeho yaku n'ubundi, hanyuma maze kuvanaho yaku, hanyuma nsigarana furahi, noneho ubwo nanditse ni mimi si furahi. Hanyuma wewe hufurahi, n'ubundi wewe ijyana na hu iyo turi guhakana. Yeye hafurahi, mimi si furahi, njye sinishimye, wewe hufurahi, wowe ntiwishimye, yeye hafurahi, we ntiyishimye. Sisi hatufurahi, twe ntitwishimye. Nyinyi hamufurahi, mwe ntimwishimye. Hamu, noneho wawo hawafurahi, bo ntibishimye. Ni ukuvuga ngo ubusanzwe muri kamere twagombye turimo gutondagura muri wakati uliopo hariya kinishi, cyangwa se mu gihe turimo ubu turimo noneho kuvuga mu ndango yemeza cyangwa se turi kwemeza, twagombye kuba tuba mimi ninafurahi, wewe unafurahi, yeye anafurahi, sisi tunafurahi, nyinyi munafurahi, wao wanafurahi. Mimi ninafurahi, njye ndishimye, wewe unafurahi, wowe urishimye, yeye anafurahi, warishimye, sisi tunafurahi, twe turishimye, nyinyi munafurahi, mwe murishimye, wao wanafurahi, bo barishimye. Ishinga rero zidaherwa na i, na ishinga nako zidaherwa na a, ni inshinga nyinshi. Aha tugiye kubaha urutonde rw'izo nshinga ku buryo ugiye nko kuyihakana bitakugora uvuga ngo hari a, kubera ko hari a twabonye ko hahinduka i, noneho ahangaha ho izi nshinga zo tubonye nkaho kitenze kufurahi cyangwa se inshinga kufurahi kwishima, yuko nta kibazo iguma uko imeze. Hano dufite urutonde. Iya mbere ni kusari, kusari ni ugusenga, kusari. Iya kabiri ni kurithi, kuraga, kwa kuntu umuntu ashobora nko gutanga nk'umurima ari umubyeyi ati uyu murima ndawuguhaye ndawukuraze. Kurithi ni ukuraga. Iyindi nshinga ikurikiyeho ni kutibu, kutibu ni ukuvura. Ikurikiyeho ni kuamini, kuamini bivuga kwizera. Ikurikiyeho ni kuzuru, kuzuru ni ugusura. Ikurikiyeho ni kurudi, kurudi bikaba kugaruka. Ikurikiyeho ni kuyahidi, kuahidi bivuga gusezeranya, mu Cyongereza tubyita to promise. Ikurikiyeho ni kudharau, kudharau ni ugusuzugura. Ikurikiyeho kufikiri, kufikiri gutekereza. Ikurikiyeho kulaumu, kulaumu ni ukugaya. Ikurikiyeho kusamehe, kubabarira, kusamehe ni ukubabarira. Ikurikiyeho kushukuru ni gushimira. Ikurikiyeho kuharibu, kuharibu ni ukwangiza. Ikurikiyeho kusifu, gusingiza. Ikurikiyeho kufurahi, kwishima. Ikurikiyeho kubadili, kukubali ni ukwemera. Ikurikiyeho ni kufariki, kufariki gupfa. Ikurikiyeho ni kuhisi, kumera, to feel mu Cyongereza. Ikurikiyeho ni kutubu, kutubu ni ukwicuza, kwicuza nko muri penetensiya, to repent. Ikurikiyeho kuheshimu. Kuheshimu ni ukubaha. Ikurikiyeho ni kuafiki, kwemera. Ikurikiyeho ni kuabudu, kuramya. Kuabudu ni ukuramya. Ubwo rero ni ukuvuga izi ngizi. Iya nyuma ni kujaribu. Kujaribu bivuga kugerageza. Noneho tugiye kurebera hamwe uko dushobora kuba twakora interuro zemeza, namwe ku buryo mwashobora gukora interuro yanyu bwite mwihimbiye. Aha nanditse nti mimi napika mihogo, njye ntetse imyumbati. Nshobora no kuvuga nti mimi ninasoma kitabu, njye ndi gusoma igitabo. Nshobora no kuvuga nti mimi ninalima shamba, njye ndi guhinga umurima. Dukomeze turi no guhakana noneho n'izo nteruro. Ni urugero namvuze ngo mimi ninataka soda, nkaba nti mimi sitaki soda. Mvuze nti urugero mimi ninapenda mukate, nahakana mvuga nti mimi sipendi mukate, njye sinkunda umugati. Mvuze nti mimi ninashukuru Mungu, njye ndashimira Imana. Bamuguhakana abana mimi sishukuru Mungu. Mvuze nti mimi ninasali kila siku, njye nsenga buri munsi. Mugahakana navuga nti mimi sisali kila siku, njye sinsenga buri munsi. Interuro ya nyuma nagira nti mimi ninahisi vyema, njye meze neza. Meze neza. Noneho navuga ndi kuvuga ko ntameze neza, navuga mimi sihisi vyema. Mimi sihisi vyema, navuze nti mimi njye simeze neza. Noneho tugiye kurebera hamwe inshinga zindi dushobora kwifashisha mu gihe turimo gutondagura, ariko zose zidahirwa na e cyangwa i cyangwa u. Inshinga ya mbere aha turagira tuti kupika, guteka, musanzwe muyizi. Kusema, kusema ni ukuvuga. Kucheza ni ugukina, ni iya gatatu. Iya kane kuchota, kuvoma. Iya gatanu kujaza, kujaza ni ukuzuza, kuzuza ahantu harimo icyuho. Urugero nko mu nteruro, interuro ikaba iburamo nk'ijambo, sibyo? Noneho umuntu yavuze koze interuro, wowe ukaba wakuzuzamo irindi jambo kugira ngo interuro yuzure. Interuro ya gatandatu ni cyangwa se inshinga ya gatandatu ni kujenga, nibeshye, kujenga ni ukubaka. Inshinga ya karindwi kujuta, ni ukwicuza. Inshinga ya munani kujua, kumenya. Inshinga ya cyenda kumeza, kumeza ni ukumira. Inshinga ya 10 kukimbia, kwiruka. Inshinga ya 11 kununua, kugura. Inshinga ya 12 kuuza, kugurisha. Inshinga ya 13 kuandika, kuandika ni ukwandika. Inshinga ya 14 kusoma, ni ugusoma. Inshinga ya 15 kujenga, kubaka. Inshinga ya 16 kufundisha, kwigisha. Inshinga ya 17 kujifunza, kwiga. Inshinga ya 18 kusalimia, gusuhuza. Kusalimia ni ugusuhuza. Inshinga ya 19 kusema, ni ukuvuga. Inshinga ya 20 kuaga, ni ugusezera. Inshinga ya 21 kuzungumuza, ni ukuganira. Inshinga ya 22 kuweka, gushyira. Inshinga ya 23 kufunga, ni ugufunga. Urugero kufunga mulango, kufunga umuryango. Inshinga ya 24 kufungua, Gufungura. Kufungua mlango, gufungura umuryango. Inshinga 25, kueleza, gusobanura. Inshinga 26, kulala, kuryama. Inshinga 27, kulima, ni uguhinga. Inshinga ya 28, kuvuna, ni ugusarura. Inshinga 29, kufanya, ni ugukora. Inshinga 30, kufua, ni ugufura. Inshinga 31, kuanika, ni ukwanika. Urugero, kuanika nguo ni ukwanika imyenda. Hanyuma 32, kuanua nguo ni ukwanura imyenda. Inshinga 33, kuchota, ni ukuvoma. Nyuma 34, kupika, ni uguteka. Kupika cyo kubigarutsemo. Hanyuma iyi nibyo ariko nacyo reka dukomeze. Inshinga 35, kuanza, ni ugutangira. Kuanza ni ugutangira. Inshinga 36, kuimba, ni ukuririmba. Inshinga 37, kumaliza, ni ukurangiza. Inshinga 38, kuuliza, ni ukubaza. Kuuliza, kubaza. Inshinga 39, kutereza. Kutereza ni ukunyerera. Inshinga 40, kukanusha. Kukausha ni ukumisha. Kukausha ni ukumisha. 41, kuokoa, kurokora. Inshinga 42, kuzuia, ni ukubuza. Inshinga 43, kueneza, ni ugukwirakwiza. Inshinga 44, kufukuza, kwirukana. Inshinga 45, kuvunja, ni ukumena. Kumena ariko nk'ikintu kwa kundi gishaka kuba ushaka nko gufata nk'ikirahure wenda cyo kunyweramo nk'amazi, umuntu akaba yagikubita hasi kikameneka, icyo twita kuvunja, kumena. Hanyuma 46 ni kuvunjika, kuvunika. Inshinga 47, kuondoka, kuondoa, gukuraho. Inshinga 48, kuongeza, ni ukuteranya. Hanyuma 49, kutuma, ni ukohereza. Kutuma ujumbe, kohereza ubutumwa, send SMS. 50, kupokea, ni ukwakira. Hanyuma dukomeze. 51, kutazama, ni ukwitegereza. 52, kuogelea, ni kwibira. Kwibira, koga mu mazi, kwa kundi abantu bibira nyine. Hanyuma 53, kusaidia. Kusaidia ni ugufasha. 54, kufanya. Kufanya ni ugukora, ni uba kufanya kazi, ni ugukora akazi. 55, kuendesha, ni ugutwara. Kuendesha gari ni ugutwara imodoka. Kuendesha baisikeli ni ugutwara baisikeli ni igare, ngo ni ugutwara igare. Kuendesha pikipiki ni ugutwara moto. Pikipiki ni moto. 56, kufundisha, kwigisha. 57, kuzima, kuzimya, kuzimya, kuzima taa. 58, kuchukia, ni ukwanga. Kwanga byo kuba umuntu agifite urwango, kuko chuki ni urwango, sibyo? Hanyuma 59 ni kufuata, bivuga gukurikira. 60 ni kucheka. Kucheka bivuga guseka. 61, kukataa, kwanga. Kuba ikintu umuntu yakikubwira ukavuga uti oya ndacyanze. Bitandukanye rero nibyo twe tubonye mu kanya bya kuchukia, byo ni urwango rusanzwe ko umuntu yagiranye n'undi wenda nk'amakimbirane. Nyuma 62, kuchagua, ni uguhitamo. 63, kuamuka, ni ukubyuka. 64, kubeba, ni uguheka. 65, kutabasamu, ni ukumwenyura. Kutabasamu, kumwenyura. 66, kukata. Kukata ni ugukata, gukata nk'ikintu. Urugero wenda nk'uko wakeba nk'ikintu ukagikora n'ibice bibiri, kugikatamo ibice nka bibiri ni urugero. Hanyuma 67, kuchukua ni ugufata. 68, kuita. Kuita ni uguhamagara. 69, kutupa ni ukujugunya. 70, kutumia ni ugukoresha. 71, kuruka. Kuruka ni ugusimbuka. 72 ni kugeuka, guhindukira. Geuka bivuze ngo geuka nyuma, navuze ngo hindukira, hindukira urebe inyuma. Nyuma 73, kupa ni ukuguruka. Urugero nk'indege iraguruka. Kupa angani, kuguruka mu kirere. Hanyuma 74, kunyonya. Kunyonya ni ukonka. 75, kuchora, gushushanya. 76, kupigana, kurwana. Kurwana ni kupigana. 77, kuongoza, kuyobora. 78, kufagia, gukubura. 79, kutukana, ni ugutukana. 80, kushinda ni ugutsinda. 81, kushindana ni ukurushanwa, kuko mashindano nayo ni amarushanwa. 82, gushindwa ni ugutsindwa. 83, kutikisa ni ukuzunguza. 84, kupanda. Kupanda ni urugero, kupanda muti ni ukurira igiti, naho kupanda mumeya ni nko gutera. Kupanda bigira inyito nk'ebyiri. 85, kushika ni ugufata. 86, kuzidisha ni ugukuba. 87, kudanganya ni ukubeshya. 88, kupoteza, gutakaza. 89, kuonesha ni ukwerekana. 90, kuosha, koza. Kuosha nguo, kuosha nguo ni ukoza, kufua nguo ni ugufura imyenda, ariko hari n'igihe wenda dushobora kuba twavuga ngo kuosha vyombo, koza ibyombo. Ibyombo biriye amasahane turiraho, ibintu nk'ibyo. Ntabwo twaba kufua vyombo, ubwo tuvuga kuosha vyombo, koza ni ukoza. Hanyuma 91, kuoanisha. Kuoanisha ni uguhuza. Urugero kwa kundi bakubwira ngo huza aya magambo, woanisha maneno yafuatayo, huza aya magambo akurikira. Gufata ijambo riri muri gice kimwe ukarihuza no mu kindi gihande. Kuunganisha ni ukunga, ni ugufata ibice nka bibiri cyangwa se birenze birimo ukagenda ubishyiramo icyungo. Kuoanisha ni uguhuza, kuunganisha ni ukunga. 93 ni kufuta, gusiba. Kufuta, gusiba. 94, kusafisha, gusukura. 95, kusherehekea. Kusherehekea ni ukwizihiza. 96, kufurahia, kwishimira. 97, kutulia ni ugutuza. Tulia, tulia, tuza. 98 ni kupiga, gukubita. Hanyuma ubwo nkaha wenda nk'urugero rutoya mbonye numva ngeze amatsiko yo gukora nk'interuro, mvuze ngo mimi ninatulia, nge ndatuje. 99 ni kupiga kelele. Kupiga ni ugukubita, ni ugutera. Kupiga kelele ni ugusakuza, gusakuza. Nyuma kupiga kura ni ugutora. Bakunzi b'amasomo yanjye, isomo rya none ryabaye rirereremo gato, ariko nizere ko ryari ingenzi, nizere ko mwarikunze. Niba warikurikiye ukaba ugeze ku musozo, Imana iguha umugisha, ni umusanzu ukomeye, kandi nizere ko gukora interuro bitazongera kubananira ukundi, cyane cyane mushaka gukora interuro yo mu gihe turimo ubu ngubu. Ndabakunda mwese, reka nsoreza, tuzasubire ku munsi w'ejo. Bye bye, ndabakunda. Nugenda udakoze subscribe, niba wakunze iri somo nugenda udakoze like, ndabakunda cyane. Kwa heri, bye bye.